Umugore yagiye mu isoko kugura imyenda, ageze ku majipo bati ni bibiri, ariko kuko ari wowe ni bitanu. Ageze ku makariso bati ni igihumbi, ariko kuri wowe ni 500. Amaze kunanirwa kujya muri kiosque kugura amata, bati kuri wowe ni ubuntu ntiwishyure. Ageze mu rugo umugabo amaze uko byagenze, umugore ati bazamuye amajipo amanura amakariso, ubundi bampa amata ndataha.